Yari pe. Urabona umuntu yageze mu busore, nta n'agafone n'akagatusha afite, ariko ni ugushaka agatace byibuze nzaza nkoresha comedy, za comedy nzaza shyira kuri YouTube yitwa Nyawe Comedy. Shaka iki ni iki ngiki. Dore nyawe yabuze. Umva sha. Bimeze gute se man? Cyane neza umusore. Byagendaga se man ikaritsiye iwanyu? Ni porapo. Shaka ni danger, mfite ikibazo cyenda kunanura. Ni ikihe? Si ukuba jyewe ubu ngubu ndashaka kuba agafone byibuze nzaza nkoresha comedy, nkazishyira ku gacano n'ahanze kitwa Nyawe Comedy. Ariko ko umutinda arota, ubwo ashaka telefone nta n'iritoboye ufite. Cyesheka sha, jyewe ubu ngubu ibintu Oh my God. nakuramo na iPhone wowe. Nk'ibihe? Jyewe ubwo yajya niba ufite uwo hari umutipe muziranye ufite agafone ashaka kugurisha ahubwo wowe. Sha, sayini boy numvise afite agatelefone, ubanza ashaka kurya. Sha, ubwo si kakasha kanyamaswa? Wapi. Warakarebye neza. Oh my God. Okay, nimuze guhura mwebwe, wowe uze kumubwira ko hari umutipe nyawe ashaka agafone. Noneho icyo nzamukubitira icyo ibi ndakubita aya komisiyoneri. We nicyo mwemerera. Cyane. Rega. Turi kumwe. Sawa rero, ubwo reka ngende. Yeee, gasigare kanga bizinesi y'aho aturuka. Sha, ubu ngubu agafone kabonetse, ubu ngubu nkafite mu biganza, ubu ngubu ndimo ndakabona, ubu ndimo ndanagakurakuramo pe, ubwo umutipe yandagiye ugafite. Sayini boy. Meze bite umusi? Ni sawa. Wabuzira? Ntabwo ari cyane man. Umaze igihe ubaye se? Mu rugo. Aho narakubuze. Ahubwo man, wewe ngufitiye gahunda yakumurira. Kaho. Uzi ka gatelefone se ubwo uracyashaka kukari? Ndabishaka ko mwana n'ubukene bwananyishe. Mundangire ngiye nkwereke. Umukiriya namubonye nyawe. Nyawe mwe wari haruguru kwa Nuzi. Arayishaka cyane. Arayishaka kandi afite gahunda. Ubwo uroze ko bwamuhite muza muzanye. Ubwo wowe turaza kujya kumureba iwawe ntari, ariko nawe urangurira akantu k'ubukomisiyoneri. Wowe ndabigukorera mwana. Ubwo wokoze umuti. Ntari. Nuza ndatekereza. Akahenze. Waje tukajyana kwa nyawe ko nyifite hano. Ntari bitugenda. Okay, tugende. Sha, uramunzaniye? Sha, ntabwo wica gahunda pe. Reka. Ubwo turayishaka. Reka ye. Sha, ni wowe ufite ako gafone rero? Njyewe. Sha, ako karo. Wishyuhe? Ako gafone kaza. Wishyuhe? Niba bawe njye nishyuje, nabanje kwicisha no Rero ndabanza nkakugira inama. Eh. Urabona ni musi isi yashyushye. Nushyuha. Ehe, yaturikana nayo. Akirareba. Akagafone nako fone naka. Sha, aka gafone ni keza pe. Reba niba byose birimo cyangwa binakora. Ndabona byose, za Facebook. Byose birimo. Na za WhatsApp. Nubasha kuzana naragufotora. Sha, angahe yawe? 120,000. 20 ugomba kumpa. Yesu we, amafaranga yose! Njye nakukubita inoti ya kibiri, jyewe mu mwana w'umuntu. 2500. Uyu ni umukomisiyoneri wavugaga ngo uyu nguyu ngo ni umukiriya. Niwe muguzi nakubwiraga, yambwiye ko Amafaranga amafaranga niyo yafite. yakabaye aguhemba kuko wamushakira umukiriya. Buriya wabona ari bume nk'iry'itanu. Nugira ishyamba baba we. Ego, uyu mushya. nguyu nta mukiriya urimo, nubwo njye ndamubonye. Wabona yaryamye hejuru mukumvikana, ahubwo nimukomeza. Urazi amafaranga Yo. Urayazi? Njyewe yambwiye ubundi twanzure nk'abantu bakuru. Njyewe 80 urabimpa. Njyewe urabizi amafaranga nkuhakiwe, we tuve no gukinisha pe. Eh. Njyewe uri ijama yanjye, njyewe nkwegurira ubutunzi bwanjye pe, urabizi njyewe ntari biryanjye, njyewe nkuhaye amafaranga 5000 none harasesaguye. None harasesaga. Wowe uri murumuna wanjye, nta kuntu naguha phone, urumva? 50 urabimpa. Bisenkani mani, bisenkani. Njyewe pe, njyewe ndumva ukizirikiye ku kaguru, njyewe ndagukotera amafaranga 750. Nta kindi urenzaho? Njyewe ikintu narenzaho, urumva, iriya phone yanjye iracyari shyashya, nubasha kwipfundura urebe, urumva, njyewe phone yanjye amafaranga najya munsi ni 37,000. Bagina. Mwebwe rero inama nabagira, muve mu bintu by'abasisita, agukubite 15, ubundi birangira umuhe umuzigo. Umva sha, uri inshuti yanjye, uri inshuti yanjye kandi ndakennye, nampereza aho ngaho ngiye. Sha, 15 ntayo ngaho ifite, turabyemeranyijwe. Reka we nyazanire wowe ubungubu kabaye kanjye. Ubu warakanyonge ndaguseka. Njye babwiye ko ntiwe ndi bosi, murabyumva, murabyumva. Yandi wari kuyatanga 20 kuri wowe. Uziko shaka Ni nk'inda ku mutindi. Oya, ariko Ariko inshuti yanjye nta kibazo. Ni nk'inda ku mutindi. Murabafite amafaranga nta kwidoga man. Iyo ukuramo 15 andi ukayareka. Tonde wowe. Kwereke ntacyo. Mwato muri amagambo. Akosha murashaka kwi abasha murashaka kwica mutarana numva. Murabona iyi nkweto itameze nk'ayandi ya mitsutsu nigeze kubona muri phone. Wese telefone ntiwayigize uko ushaka. Okay, urakubita ngaho. N'urwago wowe. Wazishaka manga? Ndashakamo 5000. 5000. Uri inshuti yanjye reka. 5000. Inshuti yanjye wowe ntabwo naguhenda wowe. 5000, 5000. Ubwo hasigaye 10. Ehe. Ubwo uzi niba zigukwira amande. Oya nde. Uraza kwigerera mu rugo. Tonde wowe. Reka nigere, reka nigere. Igere man. Zo mu bukwe. Urongeraho desa man. Ni izo mu bukwe noneho. Ye, ni izo kujyana no kubumba. Ongeraho desa wowe. Oya, oya, subira. Kereka niba uri imbwa. Aha, uzagukwirira. Nayo ra. Titi babi muri amagambo. Iri ni rya koti. Habisha. Ukuboko kuri he? Kandi kuri se wa mugabo. Reka. None se mu maboko y'iki kibabi ni hanari? Nanjye nayabuze. Ukikoti wa mugabo. Ukuboko nguku wa mugabo. Kwiriye. Uzi ko ikoti ryaguze 30 wowe. Iyo. Igere wowe ubanze urebe ko Oya, buretse ndaryiyambika. Ryambere n'ubundi sinaza Ariko si nkwambika iki ugiye mu kibabi, mana yanjye. Ah, iki kibabi ambara mana. Gafuni. Ako ndebera yimbwa kwiye. Ko kiri ahantu wa mugabo. None ko bimeze nk'isenge. Naho navukiye mbonye icyangwe. Buretse cyari cya. Wowe muravuga icyangwe atarana ryambara neza. Reka turetse. Hamwe n'isengeri ahandi ufite ukuboko amaboko maremare. Buretse, oya, buretse hato. Ndabwiye ko niyambika. Ndabwiye ko niyambika. Nikuremo sinaryambara neza. Ukuboko kwawe. Kuri he? Undi nta mugayo. Wabonye? Aba. Muzingire nikora neza. Amba. Eh. Indangamuntu yawe sha. Azaguha nyoko. Amba. Ubu. Akira indangamuntu yawe ukabyara. Have. Ubu ngubu ubonye icyo uzajya kubumbisha cyangwa gukoresha ubukwe wowe. Nese baremera iyo uvugiye kuvumba. Ceceka sha wowe. Iyi Ubwo nkweto wayo. tuzongera kwicara mu bavumbyi sayi. Ubu ngubu azaba y'ibyubahiro. Neje kene zirindwa n'umwe. Ikoti ramangahe wowe? Iri koti? Kaze turica mu biciro turibona. Turijye mu biciro turibona. Reka mbe mbafashije. Oya, Oya, buretse. dore za zishiri bajya bavuga zigezweho. Ko ziri imbere. Ko ziri imbere. Ushaka urayihinduza cyangwa ukaryambara neza. Reka njya irindi turebe. Oya, umbwira ibiciro wowe. Eh, nta. Angahe? Njye urankubita 15,000 kuko oya urankubita 10,000. 10,000 riri gushaka. Yego. Jeri koti ndaguha 450. 450. 450. Mwumvikane vuba mu mayi y'umukomisiyoneri. Ongera mani tujye mu biciro bihanitse. Njyewe Ubwo ni 900. Oya, data wowe. Njyewe nakubwira ati urampa 10,000. Noneho na za nkweto bibiri na magana angahe? Aha. Njyewe nkubita Oya, amafaranga. izi nkweto nyarwanda inoti ya 5 ntiwibagirwe. Ah, ariko ba. None iki kibabi. Noneho uhita umubita amafaranga 5000 wowe. Ntabwo nakugize. Igitego 930. Niyo wajya muri 930 numva uyanze. Niyo wajya muri fashion design, ntabwo wabona iyi koti wowe. Iri Ntabwo rituruka wabibona. Las Vegas, nanjye naribonye. Mwana wanjye, wawumvise umwana wanjye? Kandi iki kintu, reka nkubwire, kirakomeye. Njye reka nguzirize 1000. Yemere. Uzuza mani wowe 2005. Oya, 1000 cyangwa se muri hose nkana. Uzuza mani, uzuza. Uramenze, uramenze, uramenze. 1000 wakemeye ariko. Ikoti ryanjye yazane wowe. 1000. Yazane. Ubu bwabaye angahe? Abaye 6000. Hasigaye 9, ujya wiga imibare. Wowe. Hasigaye 9. Kamuramba. Ndabona abana akajyana no gutereta. Aka ngaka wowe aka wakaboye mani, aka ngaka wakaboye? Nakabonye, nakabonye. Mbona ngahe wowe? Urama ngahe? Ni iry'itatu, ni iry'itatu. 5 nangize ngo turayahuriye. Oya, urumva jewe utabagiye katumuseka. Oya, oya, mwiseka. Ni iry'itatu, ni la cyangwa dese. Iry'itatu, oya. Wayemesha bigumya ku ngoma. Abaye ngahe? Abaye ngahe? Wowe hasigaye 9. 10. 9800 kubara. Kamuranga. Nako 8800. Akawaza ukajyana kuri wa mwana Kandi ufite wawe. umwana wawe wakoze icya leta. Oya, urazi Agiye ko kujya- urazi ko mva ajya muri kaminuza. Oya, uretse. Wabona agacupa mugiye kumanywa. Hariho n'umukandara bikoranye. N'umufuka uzashyiramo ibihwagari sha, uravuga ibyo ngibyo. Njye nibwo bwa mbere mbonye umwenda ukashimisha. Aha. Uramba, ndaguha angahe rero? Ngiye kuba 2 pe. Ikiburaho ni Imashini ipasi. yarapfuye. Ikiburaho ni Ntabwo yapfuye. ipasi. Ntabwo Ipasi yapfuye. zijya hehe? Nese urambwira Ipasi zijya he ku mwenda? Urambwira ngo yarapfuye. Uretse banza nyerekana ipasi, ipasi zijya he? Ceceka. Arayitera. Wowe. Iyi ngiyi bayitera ipasi. Eh, Kaho. kajya ugenda noneho umukunzi ukeba n'isaha. Kabwira rero. Wowe urimo uravuga ngo imashini yarapfuye, wigeze ujya kuyisengura? Ntajya mumenya ibintu mufuka. Ako se wowe icyo ugeze ngaho zari sadu. Mwumvikane, mwumvikane. Mama, amafaranga wowe. Reka tugure 200, nangahe? 200 yonyine, 2 yonyine, ntabwo ari menshi. Aka ngaka rero ni 465. Bitoye, uzuza 500, 500, tuve mu biciro, tugire vuba. Nta kibazo sha, reka nyaguhe. Nabonye ukunda agapira wowe, muri ya kipe ya ndakunda. Dore none hakina no ku 8. Ye baba we, sha. Uyu 8 ko mbona ungana n'uwo mama yamaye. Ukubeshya pe, icyo nkubwire mani, mugabanye ibintu by'imiteto. Aka gapira urakabona gute, eh? Gapira rero nubwo ari nimero 8, Aha. ariko ntabwo hangana n'uwo mama yamaye. Amba ubwo. Tacisha hano mwireba. Ngwiki afa wowe n'iminwari wowe, ambara wowe. Ariko muri abakiriya beza. Wowe Mwabu. bita ibyangwe byinshi, wowe nakubonye. Jewe mwini papa sana. Aka ngaka koko ukaza nigera. Aya, dore dore iki gisika. Karankwira, nabibonye, yewe ndagupimira imyenda bene aha ngaha. Okay. Karankwira rero. Harabura ngaha, harabura ngaha. Karabura Harabura ngaha. ngaha, hageze mu Agapira. Harabura ngahe? Byose biri, harabura ngahe kuyabivuga? Hasigaye inoti ya 600. Ah, biri imigwi. Niba nabaze nabi, nabaze. Ehe, ni 7, reka mbyemere, reka mbyemere, ntago ndiye mwana. Oya. Ni 7. Ko kinyikubona. Arava he? Yazane rero angasi. Kuva ndakuriye ko kinyikubona wowe akakwitura amagahe? Kugeza guha inoti ya 2. 2 mani. Urashaka amangara? Ngewe ndashakamo aka gakweto, urabyumva? Bagakweta, ngewe ndashaka inoti ya 4. Ese njya menya kuruhanya? Ni 3000. Oya. Sinjya menya kuruhanya mwana. Nabi gakuremo wowe. Sinjya menya kuruhanya, inoti ya 3, sinjya menya. Mani, nawe. Oya, ntabwo njye njya menya kuruhanya. Aya. Uze guki kwaherekaye tutaruhanya, abo nibwo twajya Shaka no kuzica hano umuntu yari n'ubwa mbere. Oya, niba ari ubwa mbere ndamara. Ubwo aba hasigaye ngaho. Irananuka, undi byari nka 2, ariko 3 ubwo nayo ngira ngo njya nisubira. Hasigaye angahe? Hasigaye 4000. 4 rero. Aka gapira murama nkubita ngaho. Aka gapira, agapira ndaguha inoti ya 700. Ah, kare kajewe nawe nkubita 2 jewe. Agapira wakabona ari iki gikoko? 1000. Iki gikoko. Ni 1000, ni 1000, ni 1000. Okay. Ubu hasigaye angahe? 2. Harabura. Hasigaye 3. Hasigaye angahe rero? Hasigaye Asigaye amafaranga 3000. 3000. Amafaranga 3000. Eh. Ni 3, utambeshye? Ni 3. Yayo. Aha. Aka wowe murama ngaho. Agaki kano gapata, Aka. kano gapata. Mangahe ryawe? Amafaranga ndi bwaguhe. Nabwo ni turabizi. Ndetse njya menya guciririkanya. Ni Nawe. wowe, ni wowe. 2750. Nayo Niba utayemera, ubwayo, nayo. Cyangwa mu mwanya wanjye abyemeye, wowe twabyemeye aka gakandara. Ibyita. Ni umukandara ndagurisha. Uyu mukandara urebye hariya hari hasigaye angahera? Hasigaye 25. Ubu ngubu uhuriyemo. Ubundi uri umukiriya. Ubwo dusuganye mu gakapu wowe. Ujya guhabwa uyu. Ngese murankurira ama. Agakorwa ukoze. Araguhemba. Yewe wenda njyashaka abantu neza, njye ntabwo ukuntu wanzana nta nkweto zifunze ufite. Njye nagiye muri warubonye wowe? Warubonye? Uratomboye pe. Njye nawe nayandi wajyaga gukomisiyoneri, ntabwo ari kuko ubwo turabikoreye rimwe. Uzajya Uramembye kuko yantumye, nawe urampemba kuko. Uzajya unkurikira nicyo gihembo. Muve mu byo. Dore nguru n'urundi wowe. Ah, ahubwo sha. Aha. Nanze ko ari aho byakemutse rero. Fata wowe ushyire mu gakapu k'ubuntu wowe wagashyize. Cyabashye. Eh? Cyabashye. Kanze mbere kuri utu dukweto mbona ari twiza. Ariko utu dutaka umusigaye tukurangara. Cyaje agashaka ngakashe. Madamu yakazanye mama misizo mu. Ntako nzakugarurira ariko. Ah, tumbo wewe. Wewe nakumye kwa muri umuntu. Ubuje gukora comedy hashi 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 kongoke. Yampaye ngamenye ako kantu ni kabi. Abo cyihahiye umuzigo wawe. Eh. Cyo korora phone. Ikiza cyo korora phone. Aha. Wari waraguriye rimwe wabwa akazi. Ntabwo utari waragize. Hava dute tato. Wowe. Ntabwo ndagaje karacyari aka. Ceceka shawe mvugira ibintu. Ceceka ceceka. Nibutse uragura kandi kantu. Ndakugurira inkoko. Cyane kanyine ngusezere nari uri umuntu wanjye. Kazaguhire. Ngenda kubwira, satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho. Ntabwo yari irimo.